Amahoro Yesu aha abantu be, ntagira akagero ntarondoreka, ajya ahumuriza abayafite, n'utayata ntabwo wayakurwaho. Wiringira Imana uyiringira, ntabura amahoro meza adashira. Wiringira Imana uyiringira, ntabura amahoro meza adashira. Uwiringira Imana uyiringira, ntabura amahoro meza adashira. Amahoro Yesu uduha ntabwo ashira, amahoro Yesu uduha ntabwo arondoreka, amahoro Yesu uduha ntabwo akurwaho n'ibibazo tunyuramo, amahoro Yesu uduha ntabwo akurwaho n'ibigeragezo by'ubuzima, amahoro uduha ngo ahora atemba nk'uruzi mu mitima yacu. Amahoro Yesu uduha ntabwo azanwa n'uko abantu batweretse urukundo, ntabwo azanwa n'uko twagize amafaranga menshi, ntabwo azanwa n'uko mu ngo zacu bimeze neza, ntabwo azanwa n'amazina meza dufite muri sosiyete. Amahoro Yesu utanga, haleluya, ni amahoro atagira akagero. Nta kintu dushobora kugereranya amahoro duha, nta kintu dushobora kugereranya amahoro aguturukaho umukunzi wacu Yesu. Amahoro Yesu uha abantu bawe, haleluya, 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 ninagereranywa. Icyama ayo mahoro ukayama, icyama ayo mahoro nkayatunga, icyama ayo mahoro sinkayatakaze, icyama ayo mahoro sinkayabure, icyama ubuzima bwanjye bukarangwa n'amahoro, icyama nkibera amahoro mwayinosi, icyama muri ino si yuzuye intambara njyewe nkibera amahoro mu mutima wanjye, icyama muri ino si yuzuye ibibazo, isi yuzuye abanzi, igihe cyose baza kuduhungabanyiriza amahoro, icyama nkibera amahoro hagati yabo. Nubwo baba bashaka kumbuza amahoro, bambwira amagambo ambuza amahoro, banyereka ibimbuza amahoro, ariko ngo amahoro utanga ngo iyo utayataye ntabwo uyatakaza. Uwiteka Imana Nyiringabo undinde kuzatakaza amahoro utanga. Yesu umukunzi mwiza undinde kuzatakaza amahoro utanga. Ndakwinginze mukunzi wanjye, uyu munsi wa none, kino gitondo, umpa amahoro. Ndashaka amahoro uyu munsi, ngusabye amahoro uyu munsi, ndifuza amahoro uyu munsi. Wowe utanga amahoro atarangira, ntabwo arangizwa n'ibibazo by'ubuzima. Igihe cyose tuba amahoro, kuko uyatanga buri kanya, uyatanga buri segonda, urayatanga kugira ngo atubesheho. Satani agerageza kuduhereza byinshi byakagombye kutubuza amahoro, kandi ni koko abantu babuze amahoro. Abantu barajagaraye, abantu bafite ubwoba, abantu bari gutinya, abandi bari kuboroga, abandi bari kurira, abandi bishwe na depression, benshi bashaka kwiyahura, ubuzima bwabananiye, ubuzima bwabacanze. Ariko hari ijambo ry'ihumure Yesu duha, ijambo rivuga ngo amahoro utanga ntagira akagero ntarondoreka, ngo ahumurize umuntu wese uyafite. Rokisari basira toko basira okora riko sotokoro basira rikoriba. Data ngo ayo mahoro utanga ajya duhumuriza. Reka uyu munsi mpumurizwe n'amahoro yawe, reka uyu munsi mpumurizwe n'amahoro yawe, reka uyu munsi mpumurizwe n'amahoro yawe. Amahoro yawe ampumuriza aho ngenda hose, amahoro yawe ampumuriza amanywa yose, amahoro yawe ampumuriza ubuzima bwanjye bwose. Reka nakire ihumure ridashira, reka nakire ihumure rihoraho. N'igihe byanze nakire ihumure, n'igihe byatinze nakire ihumure, n'igihe bitashobotse nakire ihumure, n'igihe nabwiwe nabi nakire ihumure, n'igihe nagambaniwe nkabona bari kugambana nakire ihumure, n'igihe Uwiteka Imana Nyiringabo Satani yitambitse nakire ihumure. Oh
haleluya, haleluya, haleluya. Kandi ngo ukwiringira ntabwo ajya abura ayo mahoro. Nanjye ndatangaza ko nkwiringiye uyu munsi wa none, ni wowe niringiye, ni wowe niringiye, nta wundi. Nagerageje kwiringira abantu biranga, niringiye abantu barambeshya, niringiye abantu baranjyajya, niringiye abantu banyihishamo, niringiye abantu bambera babi, niringiye abantu bambera abagome. Narabiringiye rwose, ku bwanjye narabiringiye, nagerageje kubizera, ariko ijambo ryawe rirambwira ngo wiringire Imana wenyine niwe udashobora kubura amahoro. Nanjye ndakwiringiye Mwami, ni ukuri ndakwiringiye, ni wowe niringiye ko uzasubiza ibibazo mfite, ni wowe niringiye ko ikigeragezo mfite uzagikemura, ni wowe niringiye ko uyu munsi ungirira neza, ni wowe niringiye ko uyu munsi wabitegeka bikemera, ni wowe niringiye ko uyu munsi wabivugurura bikabaho, wowe niringiye yuko Mwami Imana nyiringa ubushake bwawe bwakorerwa ku buzima bwanjye, ni wowe niringiye iyi situwasiyo wayihindura, ni wowe niringiye ubuzima wabuhindura, ni wowe niringiye wampereza icyo nagusabye, ni wowe niringiye uzi icyo nkeneye, ni wowe niringiye uzi n'icyo narasaba. Haleluya. Wowe ureba mu mitima y'abantu ukamenya ibyo dukeneye nk'umubyeyi wacu, ni wowe niringiye wambera Imana kambera n'umubyeyi. Erega rimwe na rimwe hari igihe twigora tukabura amahoro ku bwa Satani, tukabura amahoro twibagiwe ko turi abana mu rugo, tujya twibagirwa ko turi abana mu rugo. Ese umwana yaburira iki imbere y'umubyeyi we? Ese umwana yaburira iki imbere ya papa? Ese umwana ni iki yabura? Ko n'igihe umwana yarwaye umubyeyi aba ahari ari kumuvura, ko n'igihe umwana ashonje umubyeyi aba ahari ari kumushakira ibyo kurya, igihe cyose ku mubyeyi aba ari muri ruhande. Ko nta umubyeyi yata umwana we, twebwe tuba duhangayikishijwe n'iki? Nanjye nakiriye wowe, ndakwiringiye nk'umubyeyi wawe, sinzongera kubura amahoro na rimwe, sinzongera guta umutwe na rimwe, sinzongera guhangayikishwa n'ikibazo icyo ari cyo cyose. Ubuzima bwanjye mbushyize muri wowe ndatuje, nakiriye gutuza uyu munsi, nakiriye ituze ridashira mu buzima bwanjye. Ibibazo byose byari bigose ubuzima bwanjye, reka mbitangarize ko nakiriye ituze ridashira, nakiriye ituze riri hejuru y'ibibazo, nakiriye ituze riri hejuru y'ibigeragezo, nakiriye ituze riri hejuru y'amakuba, nakiriye ituze riri hejuru y'imibabaro, nakiriye ituze riri hejuru y'abanzi, nakiriye ituze riri hejuru y'ibindiza, nakiriye ituze rituruka muri Kristo Yesu. Ituze rikosira basira koro basira, ndaryakiriye muri kino gitondo. Umwami w'ituze yinjiye mu buzima bwanjye, kuko nsanze nta kintu gikwiye kumpangayikisha na kimwe. Nta mpamvu n'imwe mfite yo guhagarika umutima, nta mpamvu n'imwe mfite yo kurira, nta mpamvu n'imwe mfite yo kuganya, koko umubyeyi wanjye abirimo, umukunzi wanjye niringiye abirimo, inshuti yanjye Kristo abirimo. Uwiteka Imana umubyeyi mwiza ugira inshingano ku buzima bwacu, kandi akazubahiriza zose za kibyeyi, agashobora kuzubahiriza nta n'imwe yirengagije. Ndamwiringiye, niyo mpamvu nanjye nakiriye amahoro adashira, nakiriye amahoro adavaho. Uyu munsi ndi umunyamugisha, ndi umunyamahoro, ndashyira amahoro mu mutima wanjye, mu buzima bwanjye ndakira amahoro. Aho ndirirwa amahoro, aho ngenda ndagendana amahoro, ibyo mvuga biraba ari amahoro, ibyo nkora biraba ari amahoro. Ndatangaza amahoro, abandi nubwo bagaragaza amakimbirane, ndatangaza amahoro, ndavuga amahoro, kuko ndi umunyamahoro. Amahoro nicyo kirangantego cyanjye, amahoro niyo ndanga, amahoro niyo mvugo yanjye, amahoro niyo mumeko yanjye. Muri njye haba amahoro, muri Kristo Yesu niho ndi kandi hari amahoro, kandi umwami wanjye w'amahoro nawe ari muri njyewe. Njye na Kristo turi amahoro. Haleluya. Imana ishimwe ko ndi amahoro. Uburinzi bw'Imana bugomeze kuba kuri njye uyu munsi wa none ndetse n'ibihe byose. Muri Kristo Yesu niho ndi kubivugira. Amen, amen, amen.